Bacika abacuruzi b'umucanga bacuramye, bacuritse ijosi nk'intare kunywa amazi. Kuba ari kuvuga ijambo ry'Imana ndasakuje. Ikigo niwe wangije umuntu azajya aruha yerekwa, arara amajoro yerekwa, nurangiza umuhindura injiji. Umugore wawe ntabyara. Ariko uzi ko ushobora kuba ufite ingingo? Nabonye ngo tumaranye amajoro 40 turi mu butayu, musengera, musogongera, musumira, mususumiza, yibaruka impanga. Yemwe bwoko bw'Imana, yemwe bwoko bw'Imana, mutega amatwi. Abari iburengerazuba, iburasirazuba no mu mujyi wa Kigali, ndababwira ko igihe ari iki mukumva ijwi ry'Imana, imwakiye amazi. Ijambo ry'Imana, pasiteri yaravuze, padiri aravuga, shehe aravuga, mubice amazi ngo ntakazaza. Ndababwira neza ko Imana y'Uwiteka, Imana y'Uwiteka iravuze, kandi umugeni amaze kwezwa. Yewe, abantu b'i Sodomu na Gomora barababwiye, baravuga ati ntakazaza. Nowa arabaza, Nowa arabaza, Nowa arabaza. Ye apasana, ijwi ryawe ndaryumva, ijwi ryawe ndaryumva. Arabaza, bamwe bageraho bamenyera inkuge y'Imana bayinamo. Ushobora kwibaza ngo koko ngo ni gute umuntu yarya mu nkuge y'Imana? Iyo ugiye gusenga uri umusambanyi, uba uri kurya mu nzu y'Imana. Iyo ugiye wasinze, uba uri kwinyamo. Iyo ugiye ufite urwango, uba uri kwinyamo. Abantu bo muri Egiputa baravuze ngo nta mvura izagwa. Imvura yaraguye, imvura iragwa, yewe irabarengera. Menya ubwenge, uwamenya ubwenge yahungira ku Uwiteka, yahungira ku Uwiteka. Abagaragu b'Imana, ndababwiza ukuri, iri zuba mubona, inzara, ibiki byose, nuko mwahemukiye Uwiteka. Haba ugire kwizera, oya, ntabwo. Ariko se ndakika wundi ubugira ubwacyo warabunye, urimo urasakuriza abicaye n'abaryamye, warasaze. Pastor Rusanze Musanze, abasinzi basagamba amasigara nk'abasizi ba Salomo, oya, aravuga ko nasaze. Si ugusara gusa, ahubwo wateye ubwanyu. Urabona ukuntu uri kwirirwa usakuriza ku muhanda nka yesi yacitse se. Gacika abacuruzi b'umucanga bacuramye, bacuritse ijosi nk'intare kunywa amazi. Kuba ari kuvuga ijambo ry'Imana ndasakuje. Si ugusakuza, ahubwo waranasaze. Kuvuga ijambo ry'Imana bituma ugenda usakuriza abantu? Oya rwose. None niki cyatuma ugenda wagera nk'inyahuku yanyaye mu nyanya zazama zamana, akayikubita agashaka ko mu mutwe? Kwari ukugira ngo mvuge cyane, abari hirya no hino babyumve, kuko bagomeye Imana. Nase wowe wumva ko kwirirwa usakuriza abantu ariko kwiyubaha no kwihesha agaciro ra? Oya, ntabwo ari ugusakuza. Twebwe abavuga ubutumwa dutegetswe kuvuga cyane, tukarangurura nk'amakondera, abantu bakagarukira Uwiteka. None se nawe uri umuvugabutumwa ra? Cyane rwose. None urabona ndi iki se? Baravuga ngo uyambariza mu ivu ikarigusiga. Mbese bishatse kuvuga iki? Wumva icyo bishatse kuvuga? Umuvugabutumwa wa nyawe agomba kuba asa neza, haba ku myambaro no ku mutima. Ariko wowe reba ukuntu usa. Uzi ko ucuye hano nkagira ngo ni imodoka itwara imyanda ihanyuze. Ubwo umukristo nawe agomba guca mu bigeragezo, Imana ikamushyira ku munzani. Ntumbone nsa gutya umunsi amasezerano yanjye yasohoye, amavuta y'Uwiteka andiho, nzajya ndya ifi n'ifiriti mu mibyizi. Oh my God. Duhurinde igera aha, amabuno ari amabuno, amatama n'amatayi, wibaze ngo uyu ni wa muvugabutumwa nahuye nawe. Mujye mubura gukora ngo muririrwa mwirukanka muri ino mihanda ngo Imana izabaha umugisha. Hari n'igihe muzahura igasanga uri igicucu, ikaguta ikigendera. Kamwiyorere nigendere. Don't cry, don't cry. Yalapa! Oh my God, bro. You don't know now. They never show you say Waratinyuka kubita umukozi w'Imana wa shyano? Ishyano niwe wanjije uwo mugore wanjye, mufata umubazi. Mumu man. Oya, wa mugabo, ibyo ukina nabyo ntabwo ubizi. Iyaba Uwiteka yaragukoze ku maso ukareba, wasanga bari abana babiri umugore atwite ari abazungu. Ni abazungu, nabibonye. Madari, ndaguteye. Hari undi atari wowe? None ko pasiteri ari kwereka ngo utwite impanga ebyiri z'abazungu? Va kuri biriya bigoryi bya pasiteri by'atekamutwe. Madamu, utanuka aho bayigutera ndahabona. Yari umuzungu ufite umusatsi, wambaye n'imyenda, naramubonye. Ibyo ntibikureba, nta nubwo ushinzwe no kubimenya. Chéri, va twigendere, urekane na kiriya kigore. Madasi, nkubeshye, uri umwe mu bagore bateye neza ku isi. Manyonye ni mazuri, mataye ni mazuri, maso ni bien. Ariko pasiteri, ugira ubwenge? Uri umuvugabutumwa cyangwa uri umusazi wigenda? Bivuze buri gihe turi gusenga, hari igihe tubona ibyana ubwacu tugatakaramo. Ukabona icyana gifite inyinya, icyana gifite amabuno, ukubona biratwazirambika. Wampaye agatura. Umva, n'ubutaha washana ujye ushaka abandi usariraho, ntukansarireho. Hey, Jesus Christ of Nazareth. Gukomeza kubana n'umugore utabyara ntibyumvikana. Ariko wa mugabo wundi, uheraho uvuga ko ntabyara. Uyu si umwaka wa gatandatu ushize, kandi igihe rwose iyo nakoze ikosa mara amajoro 2 nateye umusumari ku rubariro, none urambwira iki? Ariko wa mugabo, usibye kwigiza nkana, hagati yanjye nawe uzi utabyara? Hari uwigeze ajya kwa muganga ngo amenye utabyara muri twe? Usanze ari wowe. Iryo kosa ntabwo rijya riba iwacu. Sogokuruza, sokuru, data, bose barabyaye, wowe. Hanyuma twe iwacu nitwe tutabyara? Ni mwenyine. Natwe nta muntu wigeze abaryo. Buretse tuzareba noneho, buretse tuzajya kwa muganga turebe niba ari ibyo witwa. N'ukuntu uba ureba, ahubwo wagira ntubyara. Koko ibyo bintu nibyo bintu biri kumvikana. Tuzajya ariko kwa muganga tumenye hagati yanjye Ningusohora nawe mw'iyi utabyara. nzu, ningusohora mw'iyi nzu uzabimenya. Kubera ko ari wowe wayubatse. None Yego sha. uzasohoka Ntabwo muzabure. twarahiye. Sharara! Urusateka. Oh my God. Ese cyo cyasa iki ni icyawe. Mbonye Imana ibaha urubyaro, baragufashe bagushyira mu gacuma uriya mukecuru mwari muturanye. Oh my God. Aho se nk'iki kigoryi noneho ni icyahe? Ikigo niwe wanjije. Umuntu azajya aruha yerekwa, arara amajoro yerekwa, nurangiza umuhindura igihe. Umugore wawe ntabyara. Ariko uzi ko ushobora kuba ufite ingingo? Si ingingo gusa, ahubwo ingingo mfite si ingerekere. Nabonye ngo tumaranye amajoro 40 turi mu butayu, musengera, musogongera, musumira, mususumiza, yibaruka impanga. Ariko uzi ko ari byo, mperutse kurota umupasiteri ansengera, numva amabere arikoze ntonze. Nkokira nyara jomoperi, jomoperi bambi, nkokira nyara papa. Ibyo nabyo biri mu bimenyetso Imana yanyeretse. Oh my Nawe God. basi genda umusengere. Ngomba kumusengera kandi tukagenda yambaye kuriya. Urisume niyo yoroha mu bintu byo gusengera umuntu, ubeyuraho gace ugasengera umuntu akajya mu mwuka. Tujyane, madamu. You think say they wise? None se papa, ko mbona yashyize umutwe mu maguru, byagenze bite? Nta kibazo, mwana we. None se mama ari he? Ngo ajyanywe n'umukozi w'Imana ngo agiye kumusengera. Ngo wasanga atari cya kigoryi muhuye nacyo mu muhanda hariya kiri kwimamata. Cyari cyambaye gute? Inkweto z'umukara n'amapantaro y'umweru. It was at this moment he knew. Tumukurikire. Tugende. Ariko za kigoryi, ubundi ubwenge. Ubundi se wari ugiye? Njemba ndi mu kazi wa kigoryi, buriya warunda buri jambo se. Uriya mugore umujyanye, ubundi ugira ubwenge? Njye kumusengera. Kuva ryari? Ariko ve wajya ureka ubutekamitwe, nyamara bazakuniga nigaramiye. Bande se? Amavuta urya, umunyu urya. Sawa, nzaba ndora. Kugeza no kuri toilette nishyura. Mumu man. Uriye hariya ari kumwe n'umugore. Sinzi ari uwande. Tugende, tugende, umunyereke, tugende nawe. Nuko mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo ngo nimusabe muzahabwa. Indaya mbaya. Nabonye nta rubyaro ufite, baragupfundikiranye, ariko ngomba kugukosora nkaguhumuriza, ukamera neza. Ariko kuramo iyo myenda, wakuramo iyo myenda. Oh my God. Ukuramo iyo shati, ukuramo iyo sume, ukuramo n'ikariso. Ese pasite, usengera umuntu gute yakuyemo imyenda yose? Ahubwo ke nambara prudence kugira ngo usengere neza. They never show you say you be mumu. It was at this moment he knew.